Reka nongere nsuhuze mwebwe abakurikirana amakuru ya Wisdom School. Nk'uko twabibabwiye, Wisdom School ni ishuri ririho bitewe n'impamvu. Impamvu ni ugutegurira abana bose baryigamo, abana bose baza konka ibere rya Wisdom School, ko nyuma yaho baba abantu bashyira mu bikorwa ibyo bize, ibyo babonye. Ririya jambo Wisdom School bisobanura ubuhanga. Ubuhanga bisobanura gushyira mu bikorwa ibyo wize. Hari ukumara imyaka myinshi ku ishuri, ku ntebe y'ishuri, ariko nyuma yaho ibyo wize ntihagire na kimwe kigaragara mu buzima. Wisdom School kuko rero namaze kubisobanura, nuko ibyo umwana abona mu ishuri, ibyo abona hano ku ishuri, ibyo abwirwa, agomba kuzagaragaza ubuhanga. Ubuhanga bisobanura aricyo ururimi rw'amahanga wisdom, ushyira mu bikorwa amakuru yose wabonye. Noneho ayo makuru iyo ashyizwe mu bikorwa ukagaragaza ubwenge, bituma ubuzima bwawe nyine buba bwiza bitewe no gushyira mu bikorwa ibyo wamaze igihe wiga. Muri Wisdom School rero, mbere y'uko dutanga ubumenyi bwo mu ishuri, umuntu cyangwa umwana agomba kubanza yategurwa kuba umuntu, kuba muzima, akagira indangagaciro Imana imwifuzamo. Kuko iyo umwana nta ndangagaciro afite, ibyo wamuha byose ntacyo byazamumarira mu gihe. Iyo tuvuga indangagaciro rero, cyangwa principles of life, cyangwa se ibizamuranga mu buzima, kuko umuntu ntarangwa n'imibare, ntarangwa no kuvuga neza Igifaransa, Icyongereza cyangwa izindi ndimi twigisha hano muri Wisdom School, ahubwo uburyo bwo kubaho kwe, we ubwe, uburyo akora, uburyo ameze, uburyo agaragara, uburyo ibyo yiga nubwo abishyira mu bikorwa, ariko hari ubundi buryo bw'ubumuntu afite. Niyo mpamvu hano muri Wisdom School, muri iki kigo cyose, hari amakuru twagiye twandika kugira ngo umwana asome, amenye ibyo ari byo, ariko mbere yaho, mbere y'uko abyiyumvisha, tubanza ukigira hano wese turabimusobanurira, tukamwereka, tukamubwira uko tubyumva, tukanamubwira n'ingaruka zabyo iyo bitubahirijwe, ndetse n'ibyiza biva mu kubahiriza ibyo tuba twamubwiye. Aha rero hari amakuru menshi, ndabanza kuri kariya ka mbere. Aha hari aka karavuga ngo think before you act. Uwo muco mwiza wo gutekereza mbere y'uko ugira icyo ukora. Mbere y'uko ugira icyo ukora, ubanza watekereza uti iki ningikora kiramara iki? Kiramarira iki? Kiramarira iki abo ndi kumwe nabo? Kizamarira iki igihugu? Iyo umwana agize uyu muco nk'uyu, bituma mu byo agiye gukora, ndetse no mu bizamini aratekereza ati ko ngiye kwandika ibi, ese ibi bintu biravamo igisubizo gikwiriye? Hanyuma mu bijyanye n'uburere, accept to be blamed. Twese abantu bose iyo biga bakora amakosa, cyane cyane noneho niyo abana tubarera. Bibiliya itubwira yuko umwana arimo ubusazi. Ubwo busazi rero kugira ngo buvemo, umwana agomba gufashwa n'ababyeyi. Hano ku ishuri ni twebwe ababyeyi b'umwana, kandi koko nitudakora nk'ababyeyi tuzayibazwa, kuko uyu mwana niwe uzadusimbura mu byo dukora. Uyu mwana niwe uzakora byose igihugu kimukeneye. Umwana turamubwira tuti rero, igihe cyose ukoze ikosa jya wemera guhanwa. Kandi iyo wemeye guhanwa, ni ukuvuga ngo uba wemeye ikosa, ntabwo wongera kurikora. Bituma rero umwana buri gihe, cyangwa se umuntu wese witegura guhanwa, burya iterambere rye ririhuta. Tukagera hano, aha
hari ubundi butumwa buvuga ngo cheating is a foolish dream. Cheating ni ugushaka kubona ibyo udakwiriye, haba mu ishuri se, haba muri business, haba mu kintu cyose. Iyo wifuje kwiba ugatwara ikintu cy'undi, uba uri umusazi nk'abandi. Nubwo udashobora kujya ku muhanda ngo tubone yuko ugiye wambaye ubusa, ariko igihe ubwenge bwawe bwambaye ubusa ntacyo uzimarira. Yego urabona iyo nyungu uwo mwanya, ariko amaherezo uzajya hasi uhinduke umuntu usabiriza, kandi ugasabiriza n'abo wina. Kuba rero umwana afite indangagaciro yuko ikintu cyose kitari icye si icye, igihe cyose agikozeho aba ari umusazi, nta muntu n'umwe wemera cyangwa ukunda kuba umusazi. Bituma ibi byose, iyi ndangagaciro irinda umwana, ndetse haba no mu ishuri byaba ngombwa ko ikintu atakizi ntari bujye kureba kuri mugenzi we kugira ngo abone amanota y'ubuntu, kuko igihe abonye amanota y'ubuntu amaherezo yishize mu kaga, kuko niwongera kubimubaza ntabwo azabishobora. Iyi ndangagaciro rero iturindira abana mu buzima bwa buri munsi, kandi ikazanamurinda no mu bihe biri imbere. Iyo abana bafite uyu muco, nubwo wasiga hano amafaranga 5,000 wahagaruka ukabisanga, kuko gutwara ikintu kitari cyawe utakoreye ni ubusazi mu buntu. Bikajyana n'aya makuru yandi dufite hano, aho tubwira umwana wacu tuti always give a honest answer. Abantu benshi muri iyi si kurusa nyinshi ntibavugisha ukuri. Ukabona umuntu agenda muhanda ukamusuhuza uti ugiye he? Mu Rwanda kubera ngo sinzi iyo ngiye. Umuntu ugiye yatazi mu bwonko bwiwe bimeze bite. Iyo umuntu amenyereye kuvugisha ukuri, no muri business bigenda neza. Hari umuntu uguza amafaranga ati nyabona nguza amafaranga nzaguha ejo, ariko ejo bigahinduka ukwezi kuzahinduka umwaka, yakubona agatangira kwiruka, kuko ikinyoma muri we ntashobora kugira ati nta mafaranga mfite, nguza amafaranga igihe nzabonera nzaguha, kuko ukuyaguza kuko utafite. Kutavugisha ukuri rero byica ibintu, byica na business. Ariyo mpamvu haje ibintu by'amaresi. Umuntu ashobora kuguha resi ngo azakwishyura, ariko igihe cyo kukwishyura kuko nta kuri ku muri we tazakwishyura, bikarutwa no kwakubwira ati nzayaguha iki gihe, akabikubwira n'akanwa, kuko bivuye mu kuri. Uko kuri ukazabona arabiguhaye kuruta biriya bipapuro. Hari abantu benshi mu manza birirwa baburana, ariko abantu barasinye. Iyo umwana rero amenyereye kuvuga ati yego cyangwa oya, bituma aba umuntu wiringirwa, ushobora kuzagira uruhare mu kubaka igihugu cye. Hari ubundi butumwa buvuga ngo iga, byumva, bisobanukirwe gushima. Usanga abantu bose ibintu byose bahawe bigaragara ko ari uburenganzira bwabo, ariko ntashime. Umuco mubi, kamwita umuco mubi wo kudashima, ni akaga, kuko dusabwa gushima mu byo dukora byose. N'Imana niko ibidusaba, muhore mushima. Aya magambo arahari, muhore mushima. Buryo umuntu ashima ni ukuvuga ngo anejejwe n'igikozwe, ashobora no gukomeza gukora ibindi. Iyo umuntu ashima, biri muri gahunda yo gukomeza iterambere rye. Ariko tukanamuha n'ubundi butumwa hepfo buvuga ngo learn to say sorry. N'igihe ukoze amakosa ukanasaba imbabazi. Awibonaho ni umuco abana bacu bagomba kugira, learn to say sorry, kuko mu buzima bibaho. Mu byo tumenyesha abana harimo kwiyubaha, iby'ukuri, kwiha agaciro. Iyo uha agaciro mu byo ukora, ibyo ukora bizaguha agaciro.
icyo twita success cyangwa umuntu wageze ku ntego ntabwo avuga ngo reka ntabwo akorera success ahubwo muri gahunda ze akora kugeza igihe ibyo akora bizamuha agaciro bikaba uwo ari we wese uriho akorera arikorera ko agakorera igihugu cye niyo mpamvu Imana yaduhaye ngo tube mu gihugu cyacu tugikorere hano turavuga tubwira umwana tuti rero ubu butumwa buvuga ngo work for your future and for your country your future cyangwa se ahazaza h'igihugu haterwa n'abanyagihugu ubwabo barimo igihe abanyagihugu kuri urubyiruko dutegura igihe cyose ruzaba rusobanutse ruzi ibyo gukora rufite indangagaciro zikwiriye igihugu cyacu kizakomeza gitera imbere tumenyesha yuko rero igihe cyose akora ntabwo aba yikorera igihe ategura ubuzima bwe buri imbere abakorera igihugu cye kuko serivisi zose azatanga azaziha abanyagihugu azaziha abanyarwanda uburyo rero ategurwa kugira ngo azashobore gutanga serivisi izo serivisi n'abandi bakazazigiraho bakazaziha abandi iyo umuntu yiteje imbere abateza imbere igihugu cye ariko kwiteza imbere kuko twabivuze bijyana n'indangagaciro umwana yubakira tukamuha ubutumwa buvuga ngo be lazy and you will end up a slave umucakara iyo udakoze amaherezo umucakara ukoreshwa n'abandi nta gitekerezo utanga mu byo ukora abantu bakavuga ati kora ibi kuko nta bindi uzi gukora urakora ibyo tukubwiye ariko umwana wo muri Wisdom School abwirwa yuko agomba gukora Imana yamuhaye ubwenge nk'ubw'abandi yamuhaye ubwenge bushobora kuvumbura n'ibyo abandi bavumbuye ubwenge yahawe n'Imana bungana bazanatuma u Rwanda rukomeza gukomera burya igihugu ntabwo ari kuvuga ibiti umutungo wose abantu baba bafite ahubwo igihugu n'abantu igihe abantu batubatswe mu rwego rutuma igihugu gikomeza kubaho ntabwo kizabaho niyo mpamvu Wisdom School muri gahunda yayo ifatanyije n'abandi bafatanyabikorwa mu bijyanye n'uburere n'uburezi kuko uburere nibwo bubanza muri Wisdom School umuntu akabanza yarerwa akabanza yamenya impamvu ariho the purpose of our existence the purpose umwana yamaze kumenya impamvu the purpose impamvu ari muri Wisdom School bituma akora cyane bituma akora kugira ngo azagere ku ntego ubwe yihaye nta mushobora kuguha intego ahubwo wowe n'Imana n'intego Imana yaguhaye kuko muri Yeremiya 29:11 havuga yuko Imana dufitiye gahunda nziza z'amahoro kandi umuntu wese ufite amahoro ni umuntu w'umukozi kandi kugira ngo umuntu w'umukozi nuko ufite indangagaciro zikuganisha ahantu twifuza kujya twifuza rero abana bakomeye bazi iyo bajya bafite gahunda mu buzima bwabo yo gukorera igihugu yo gutuma igihugu kibaho hanyuma iyo ntego nibayigeraho bazubaka igihugu gikomeye ndetse bagisigire abandi kinakomeye kuko u Rwanda rwacu umunsi rukomeye aho rugeze biterwa n'abanyarwanda uyu munsi barurimo n'ibyo bakora abana rudutegura tubategura kwanga bazadusimbure ndetse bakube inshuro nyinshi imbaraga twaba twaragaragaje mu ruhando mpuzamahanga reka nongere ndarikire rero abatureba abatwumva kugira ngo baduha abana muri Wisdom School intego yacu ni uburere kubanza yagira ubumuntu hanyuma kandi tukamuha ibyo dushobora byose mu bijyanye n'uburezi kandi koko nibyo umwana wonse ibere rya Wisdom School ntabwo akoze isoni mu ruhando cyangwa se muri gahunda hano iwacu mu Rwanda ndetse na mu bihugu byose ku isi Imana mwije ikomeze kubana namwe kandi tubifuriza ikaze muri Wisdom School.